Amajwi menshi kurusha abandi akayobora iki gihugu, afite uwuhe mukoro? Ngira ngo ikintu kigaragara, kimwe n'ahandi ku isi, iyo hagiye gutangazwa iby'agateganyo byavuye mu matora, ikizwi ni uko abakandida bose baba bafite ahantu bateguye bari bubitegere amatwi. Ubwo komisiyo y'amatora iba ifite akazi kayo ko kuza kubitangaza, ariko na ba bakandida n'ababashyigikiye nabo ni gutyo biba bimeze. Ngira ngo ubwo mu kanya, ngewe kubera ko ndi umunyamakuru nanabirebaga ku mbuga nkoranyambaga, ndimo kubona ko umukandida perezida Paul Kagame yamaze kugera ku Ntare Conference Arena i Rusororo. Bamwe mu barimo gusharinga ko hari na excitement Divin, bafite urakoze cyane. ni urwo rubyiruko bigaragara ko babirimo nyine, barahari, barabikurikira byose. Urakoze cyane. Muri aka kanya twerekeje kuri NEC, reka turebe uko byifashe. Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu mugoroba twishimiye kubagezaho uko igikorwa cy'amatora nk'uko biteganywa n'itegeko mu Rwanda, amatora yatangiye uyu munsi, yakozwe uyu munsi tariki 15 Nyakanga 2024. Itariki 14 Nyakanga 2024 kaba harabaye amatora muri diaspora. Mu izina rya Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, turashimira cyane Abanyarwanda mwese mu Rwanda ndetse no mu mahanga ku bwitabire bw'amatora, aho twagize imibare ishimishije igeze kuri 98%. Uyu mugoroba tunejejwe no kubagezaho iby'ibanze byaturutse mu ibarura ry'amajwi yaturutse muri diaspora ndetse no mu Rwanda. Mu mahanga, ibarura riragaragaza 52.73% ku majwi 40,675, ku mubare w'abari kuri lisiti y'itora 70,138. Intara y'Amajyaruguru dufite ibarura ry'amajwi rigaragaza 77.81% ku majwi 1,151,970, bituruka ku Banyarwanda 1,480,558 bari kuri lisiti y'itora. Intara y'Amajyepfo dufite umubare ungana na 78.57%, ungana na 1,615,265, bingana n'umubare wari bari kuri lisiti y'itora ya 2,055,930. Intara y'Iburasirazuba. Dufite umubare w'78.65% bingana na 1,766,799 ku Banyarwanda bari kuri lisiti y'itora 2,246,371. Intara y'Iburengerazuba dufite umubare wa 78.86% bigizwe n'amajwi 1,607,932 ku Banyarwanda bari kuri lisiti y'itora 2,038,931. Umujyi wa Kigali dufite 83.45% bigizwe n'amajwi yabaruwe 978,223 ku mubare w'abari kuri lisiti y'itora 1,172,229. Mu gihugu dufite amajwi 78.94% bigize umubare wa 7,160,464 ku Banyarwanda bari kuri lisiti y'itora 9,071,157. Ku rwego rw'igihugu tugiye kubagaragariza igiteranyo: Kagame Paul 99.15%, Habineza Frank 0.53%, Mpayimana Philippe 0.32%. Murakoze. Ngicyo icyo twari dutegereje kumenya ibijyanye.